ubu rero ari byo nabanje kukubwira ati abo nashatse kwisunga baranyihakanye kunyihakana rukubona nababera umuzigo kuvugwa nishatse mu gitore nakweretse ukuntu mba nuri nkweto nakweretse ukuntu nkenyura umukandara base y'amazi atari na brage nayikuzanira hari irimo n'amazi yuzuye kandi atamenetse atamenetse nkayitereka ingufuri ndifungura mvana ingufuri utyo kuko abonye interura telefone mu mufuka nkakwitaba urumva ikintu ikiriho nabyeye ni gitore nica ibyo gitera inzara gitera nabo bahahira ibyo mbishimira imana yaduhaye tekiniki iyo ni imana mbere na mbere ibyo byose mbitura imana kwa yarampaye uburyo mwari mugize muti umwe na amaboko yundi undi nawe akaba amaguru yundi cyane ubu iyo wenda hari icyo ukeneye wari bukoresha amaguru kandi umuvandimwe atari hafi ubyitwara motera hari igihe dukoresha telefone nkamuhamagara kari bose abaye adahari ushobora kwirwanaho gute nshobora kwirwanaho iyo abaye adahari unashoboye kugenda utuntu nshobora kudufata nkadukora ukagenda muri ubu buryo ukagenda muri ubu buryo mwasanze ngenda yego ese ibi byabaye ufite umuryango waramaze kubaka cyangwa warukira umusore ubundi nari narubatse nari mfite umugore n'abana batanu hari igihe iyo bigenze gutya usanga mu muryango rimwe na rimwe hari izindi mbaraga zari zihari zihise zigabanuka bigatera amakimbirane mu muryango wowe bimaze kugenda gutya umugore mwakomeje kubana umuryango wa mbese nta kibazo cyavutsemo iki kubabaje bigezaho ese nuko wabuze inkweto nziza ariko tekereza wahunda utagira ikirenge wababaye bingana iki ubuze ibihumbi 10 by'amafaranga ariko ndabonye igihumbi yabaho neza nuko twihangane iyi si niko imeze buri wese ku giti cye arababaye ako nagaseke ndagusuhuje kandi nkwifuriza amahoro wowe ukunda unakurikiye Afrimax TV muri aka kanya turi mu karere ka Musanze twaje gusura aba bagabo bombi murababona umwe ntamaboko afite undi ntamaguru afite ariko bagize gutya bishyira hamwe kugira ngo bafashanye gusunika iminsi byinshi wakwibaza cyangwa nanjye nibaza bagiye kubidusubiza mu kanya gato cyane nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa wewe witwa nde ndagushimiye kandi ngo haye ikaze gira amahoro ubugororerano umwe n'ubwiyunge nuko nuko biragenda se ni buhoro buhoro amazina yawe nitwa Zirasha Christophe yego gira amahoro gororerano murakoze cyane amazina babize mu ngufabien yego bize mu ngufabien turabasanze yego tubonye mu meze mutya ndetse mbere yo kuza twari twababonye ku mafoto bituma tugira igitekerezo cyo kuza kubasura turagira ngo wenda mu ntangiriro utubwire ubumuga bwawe warabuvukanye ni impanuka yabayeho byagenze bite ntabwo nabuvukanye ni uburwayi bwajemo hajemo uburwayi noneho baza kwaca kwa muganga ni barambwira ko ari kanseri yego uko byabaye ufite igihe kingana iki? Kese ubondangije nk'imyaka ebyiri n'igice. Imyaka ebyiri n'igice. Imyaka ebyiri n'igice. Bibaye. Bibaye. Kuva bibaye amaguru bakayakata ubuzima bwawe ubayeho gute? Ubuzima bwarakomeje burendereya. Urabona naje kwihangira imirimo dushaka uburyo nafatanya na mugenzi wanje uyu nguyu. Ubwo tuza gufatanya gutera ishamba nkaririya mwabonye ngo
turakomeza nuko ubuzima bwacu buriho yego mukanya turaza kugera ku kuntu mwahuye no kuntu mwafashe icyemezo cyo kubana ariko ndagira ngo tutarahagera ese ibi byabaye ufite umuryango waramaze kubaka cyangwa warukira umusore ubundi nari narubatse nari mfite umugore n'abana batanu yego ugihari amaguru agihari wara koraga byinshi birenze ibyo ukora uyu munsi narakoraga byari nakora narakoraga cyane yego noneho bimaze kugenda gutya umuryango wawe ukorera ute ubundi nuko mfatanya na mugenzi wanje tuje guhura noneho tugakora nk'ikiraka cyo gutera amashamba akindi nango twaba twihangiye tugakora za pepinyeri nta kindi kintu dushobora gukora hari igihe iyo bigenze gutya usanga mu muryango rimwe na rimwe hari izindi mbaraga zari zihari zihise zigabanuka bigatera amakimbirane mu muryango wowe bimaze kugenda gutya umugore mwakomeje kubana umuryango wa mbese nta kibazo cyavutsemo nta kibazo cyavutsemo ntacu na kimwe twakomeje kubana umugore yari twasezeranye tumaze gusezerana za kunyemera avuga ati kubera ko twasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko ati mu byago no mu makuba tugomba kubana twaje gukomeza rero ubu turi kumwe nta kibazo n'abana bariho ubuzima ubona burakomeje nyuma yo kubura amaguru bwaje gukomeza mu kinyarwanda bajya bavuga ngo nta nshuti nk'amaguru kubera ko amaguru niyo akuvana hano akakujyana hariya akakugarura wowe ubuzima wawe bukomeje gute ubuzima naje guhura na mugenzi wanjye uyu nguyu uramubona nawe ukuntu ameze noneho tuza gufashanya ambera amaguru nje mubera amaboko niko byaje ariko mbere yuko tunamugeraho wa mugani akubera amaguru gute nk'ubu ngubu urabona twari turi mu ishyamba mba ncukura imyobo akagenda akanzanira imbuto anzanira imbuto nkazitera kubera ko ari nta maboko afite yo gusubiza itaka nje nkabikora nko gucukura imyobo urabona nk'akazi mwadusanzemo ibyo bintu twakoraga gira amahoro guhererana aha turagira ngo tubwire wowe muri make byagenze bite nko kuri ngo uyu umuvandimwe atubwiye ukuntu yabuze amaguru muri make bisa kimwe ni njyewe n'impanuka yego impanuka njye mbubayemo imyaka 20 n'itanu kuko ntamaboko cumi 20 nta maboko ubusanzwe urabona rero nari nkiri muto ubwo ariko mu by'ukuri igitera inzara gitera n'aho bahahira twaciye muri byinshi hari ibyakabaye umuryango wakabaye nk'uko ibintu biba bibaye by'intambara byabaye muri iki gihe muzi n'igihe tuvuyemo icyo twari turimo ishema cyo kwibuka byabaye icyo n'umuryango idashoboye igire hamwe wenda igire n'ukundi itworoganiza muri ubwo bubabare nabayemo n'ababayemo bwinshi ariko mu by'ukuri byatumye binkangura mu bwonko muri ako kababaro biba ngombwa hari ukuntu twahuriraga nko mu nama z'imirenge utyo ukagenda ubonana n'undi ibyo byatumye nsanga ntari njyenyine mfite abafite ibibazo ari byinshi bigatuma rero mu by'ukuri bituma nanjye ngira mvuga ati ariko se urawe kariho nta maguru afite kuko ingewe ntabaho ko mfite amaguru kuriya wenda mbona mwisunga akabona ko ndi umuzigo we ibyo bigatuma wenda atari urundi rwanga abona ko nzamubera umuzigo agatuma wenda we ko yambonaga ntago ariko njye nabibonaga we yabonaga ko ndi umuzigo we ko azaza ndisha anywesha ntiyantantege n'amatwi ariko mu by'ukuri njye nkabona simbifatemo ukundi nkabona nyine ko ari cyo arizo nzitizi ari gutinya ariko bibaye ngombwa mbonye umusaza mbona nduca mu myaka nsa n'umwigira byakomeze wahuti ko njye mbona ubuzima bwahagaze n'urye nkaba mbona kuri we n'urye arambyira ati shawe nta makuru ufite tubu ngubu ngiwe ndagenda ngendesha intoki zanjye ariko nkagera ahongera biti biramvuna ariko mfite umuryango ntibyana ati buriya mubatumye nshaka n'uyu mugabo arimo uyu mwenzangu yambereye ikiraro yatumye nkanguka fashe umuntu udafite amaguru ngiye mfite amaguru niba nta n'amaboko kuko abatunga
none kuva umuntu barashakanye taranagira bakaba bakiri kumwe ibyari byari ko turashima n'uwo mubyeyi nyina w'abantu utaramutereranye arebye n'ubaze urumva ibibazo yakoraga niwo wabigiyemo asa n'uba umugore n'umugabo byose arabifatanya urumva no muri abo bana batanu urumva ni umuzigo ico gihe rero nasuye umugabo mpisizeho umwete ndavuga ati giye kumuvanaho ikintu bita igitekerezo negere ndamubaza ndabwira muze ko ufite amaguru nkaba mfite amaboko mana mwereka muvanamo inkweto mwereka ukuntu nzamura umukandara ufungura nuko ndagira ati wemze urabibona ati eti rero ndumva wowe twagira icyo tugeraho ati abo nisunze banyihakanye ariko ari ukugira ntababera umuzigo ariko njye sinzakubera umuzigo nawe ntuzambera umuzigo duhuje ibibazo ariko reka turebe ukuntu twabigira ute twabicamo kigabo muzehe yaravuze ati shaka igisubizo umugabo yibuze arapfa icyo kintu cyose cyatumye dukanguka turabwereka natwe twishakemo igisubizo ubwo urumva nibura yaranyumaga amatwi kugira mwegere mu byiri by'umushinga ntabwo yari kubyumva rero mpa musaza arabyita ariko se muzehe kuko nta hantu waba ufite ahantu hatoya nk'umuntu nyine ukuze haba rutya tukakorera umushinga ukambera amaboko nkakubera amaguru njyewe pipinyere njyewe nzaza njya kuzana imbuto mu mujyi nyaruke n'amaguru ni hariya mu mugi sikure nja muri kariyeri nzana ingeme tunaze ariho hariya musanze turi kuvana intuza turi gutera turi kongera akagashamba turebe ko kakomeza tuzarebe etejo n'ejo bitewe n'uho natwe ariho tuba turi gushakira nta handi abagore bacu bagashaka mu by'ukuri yanatumye nshaka urugo ariho bageze ugasanga abana babiri wabonye nuko ubwo ndavuga ariko bitewe n'ubuzima ndimo bushariye ndabareka mbe mpagaritse kuri aba ngaba tekuza kugira ati dore museho yarageze ariko yarafite uburenganzira kazakora yarafite icyizere ko ngiye nabazanye muri ubu bumuga kuba nshima n'umugore wanjye kuba yaranyemeye meze utya tukaba tubana mu by'ukuri ibyo byo ndabimushimira kandi rwose uyu mushinga mu mwateruye uzabyara inyungu mu gihe kitari cyakure icyo nico cyizere niyo mpa tutinubwe byo kuvunika geje neje urabona ni umushinga mugari utenda kunguka kakanya mu gitondo mu by'ukuri twabonye ariko kintu twagira ese byaba na ngombwa bimaze kwigira kuko dushaka bra banki nazo zatubereye ntuza bura kujya muri banki meze utya n'uyu afite amaguru bazi abangaba bakora iki abasi bundi bazayagaruza iki ayo mafaranga si aba rwose ni ukubafasha waba si tuzabariga nindi tubaha amafaranga tinabo bazatubwira abasaza ruba tinabo twabwira ngo duhaye kredit yego ntabwo wabitubwira gutyo ako gejo muzaze ejo muzaze ariko ho bigeze ubu basigaye barireba kumva batangiye ariko turabyati rero mwatwimye amatwi reka tube tubihoreye urumva gira muze akazagira byati bihorere urumva abo ngabo bakunda ibyuzuye urumva tubyihorere ryibanze ryigire hejuru nitumara kugira utyawe mu cyifuzo cya muzehe baba yumva ko twazaritema ari kuze tukaribajisha ariko muri isura areba ndi ku miguru ko naka kababaro urumva ngiye ntabwo ariko mbabyumva ariko nk'uko uze nikaba mbyira ubwo nanjye niyo mpana mwihora uri kubona ubwo abarambye tiro niba wumva ko ari cyo twabigenze mushyiramo imbaraga ahubwo twongere dukore pepinyeri tiviguru na barabwa ati muteme kimwe mutere bitatu tubura nibyo mwari musanze turimo kugira tuzongere turebe ko twaryongera bikaba mu by'ukuri ariyo tageti turiho yo kugira tugire n'uwagira icagufasha akaba gufasha abone icyo uriho uticaye ahahera se kwicara hariya ati bari abararangiye bagahora muri mwararangiye twebwe ntago ari uko rero urumva niba nshoboye kwikarabya umugore nawe akajya gupagasiriza urubyaro ko byaba kose byari byaramuzanaga ariko yamaze kunyizera mfata nk'abandi bose kuko arabwa ati arasanga wasanze ndi kugaburira abana banjye wayibonye ubwa mbere mu by'ukuri rero nawe yamfashe nk'abandi bose niyo bamubyeti bugabo wawe mu bana bute warabaseka
Aha, mwari mugize muti umwe na maboko yundi undi nawe akaba amaguru yundi. Cyane. Nk'ubu iyo wenda hari icyo ukeneye wari bukoresha amaguru kandi umuvandimwe atari hafi. Ubyitwara mute. Hari igihe dukoresha telefone nkamuhamagara kari bose. Mhm. Abaye adahari ushobora kwirwanaho gute. Nshobora kwirwanaho yewe abaye adahari. Unashoboye kugenda. Utuntu nshobora kudufata nkadukora. Ukagenda muri ubu buryo. Ukagenda muri ubu buryo masanze ngenda. Yego. Birashoboka ko ushobora gukenera ikintu wakoresha amaboko kandi uyu musaza ariwe wari kubigufashamo. Ese wirwanaho gute nk'intore mugana? Ubu rero aribyo nabanje kukubwira ati abo nashatse kwisunga baranyihakanye. Kunyihakana ari ukubona nababera umuzigo. Kuvugwa nishatsemo gitore. Nakweretse ukuntu mba nuri inkweto nakweretse ukuntu nkenyura umukandara base y'amazi atari na brage nayikuzanira hari irimo n'amazi yuzuye kandi atamenetse nkayitereka ingufuri ndifungura mvana ingufuri utye kuko abonye interura telefone mu mufuka nkakwitaba urumva ikintu ikiriho nabyeye ni gitore nica ibyo gitera inzara gitera nabo bahahira ibyo mbishimira imana yaduhaye tekiniki iyo ni imana mbere na mbere ibyo byose mbitura imana kwa yarampaye uburyo iyo byonyine nibyo byatumye mva mu bwigunge kuba niyambika ariko no kuri mwirwanaho pe mwirwanaho kandi umushinga muteruye ufite umusaruro niba tugifite iki hari benshi mujya mubona aho mugenda hirya no hino bafite nabo bundi bumuga ndagira ngo ugire ijambo babwira ribakomeza bari ya benshi dukunda no guhurira mu mujye kenshi hari no giye bicaye bari gusaba Kabyeraho shahe ryo janurageza saa 8 nubundi waririye. Irizuba wicayeho ntago ryoroshe. Ahubwo icarire mu rugo ushaka kantu ukora. Nangwa se weranje urebe leta nayo no mubyeyi yaguhaga shoro ko kakose nta gishoro kiba gitoye. Ariko kuza hano kageza saa 5 koreye 500 ipura ni 1500 nuri ntayo ugeza mu rugo mu gitondo kongera ukabyuka. Nuko zashiduka ushaje ari iki? Usaziye ku muhanda abo nabyira abagenzi banje ni bakomere rwumo bashaka utuntu bakora duke kwaba rugusho n'inkweto kwaba naje kuba ndi kwigura gutamucyondo cyane ko nabonye gusho n'iyo nkweto ntayibasha aho ndavuga ati mukindi negereye uwo musaza nyeretse mapu cyangwa ariyo cyaba kiriki nuko ngurana ko kenshi dukunda kubaganiza tuhura kababyira tubuzima turimo bidukomeza gusabiriza bizatwokama tawanga nyine ijana murindi ariko rikaza hari akantu uriho uhugiyeho gatuma kagutera imbaraga nuja kugufasha avuga ati mfite aho mpera bari abantu bafite bakenshi ari abantu bafite amakoperative agira aho geze ubu tubyumva ku mato twumva bino kazi ni kazi nabo ntago bihera ku kintu kirekire bihera kuri ako gatuma by'ukuri giye bagenzi banje cyo nababwira ni bahumure kuba barasi ko gupfa kandi ko tugipfuye kandi aha ibyifuzo bibari byinshi ariko turagira ngo utoranyemo nka bibiri cyangwa bitatu ubigeze ku badukurikiye kuri Afri Max TV nk'icyifuzo canje numva nk'ubu ngumwa kumfasha mwagombye kumfasha mukanshi gikira nkanje na mugenzi wanjye nkuko noneho dukora iyi gahunda y'ubuhinzi mugakora ibirenzeho urabona nk'ubu ngubu ibintu byo kubaka urabona uko aho bigeze aho nari ngejeje nta mbishoboye tumva mwamfasha mwabimfashamo nibyo ngibyo ibyo urakoze cyane ibyifuzo wumva wageza kubakurikira kuri Max icyifuzo numva nta umenya umufuka wundi ariko icyifuzo cyanjye numva ko burabona aya masaha imba mvuye hariya imba nkeneye kuruhuka ariko kuruhuka si ukuja kuryama imba mvuye hariya nkoga namara koga kubu ngiye cyifuza nagira nka na mugenzi wanje badukubitiye kahurabona ni mu gasantere bakadukubitara nka kenkayeri yo kuba twicayeho niba nshobora gutera inusu ya
inusi y'intuze y'intusi kwicara gufata icyuma fata gafuka nkagaherikira hari akasima mugenzi wanje akamuha amafaranga akayabara agakuriye icyumura nabaje kwizana abafite intoke na byatikurura kirya cyumu gikuru kivanemo uya gafataga kayakaza yandika nanjye nkaza mbikurura mbihereza nkuko turi gukorana Korea ko byaba kose bari abana babaza banavuga ati bada naneho bazaza bavanira umwete wo gukora ngwete so iba anige mu byireti shayiga de kugira urebe ko wiga wakaza akura mu rugo buzima rebe bwose arimo areka ticaye mu byo kure cyo bamfasha nico kintu nge na mugenzi wanje niba tuvuye hari tukagira ahantu duhugira bituma tugarura ubwonko kugihe kagaragara twicara natwe tukabwa teta fazare ni byiza cyane turabashimiye namwe murakoze mukomeze mukore ku uko intege zanyu zingana kandi nukuri mwanze kuba ibigwari sawa sawa namwe murakoze mukomeze rwose mukore kandi turifurije gutera imbere sawa sawa Nshuti bakunzi bafite Max TV aha niho nsoreje iki kiganiro aba bagabo murababona nukuri nanjye ndumva bakwiye gushyigikirwa kuko banze kwicara ku muhanda ngo basabirize banze bagerageza kwirwanaho mu bushobozi bafite nyuma yo kubura zimwe mu ngingo zabo bishyira hamwe umwe berunda amaboko undi berunda amaguru ni ibintu bishimishije cyane kuba baragize igitekerezo nk'iki kandi bakategura umushinga nk'uyu nguyu bakaba bafite aho bawugejeje ndabashimiye mwese ahangane niho nsoreje nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa imana irwandihorana namwe